Ni mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe mu murenge wa Kigina mu gasantere ka Nyakarambi ukigera muri aka gace ukabutungurwa no kwasanga abana bari mu kigero cy'imyaka 15 kugeza kuri 22 y'amavuko bazwi nk'abo mu muhanda bahisemo kuzajya birarira ingagi nk'uko babivuga mu bwiherero bw'isoko aba bana ariko yugerageje kubaganira nabo bakubwira yuko ubu buzima babumaze mu gihe gisaga imyaka igera kuri 3 bibera muri iri soko ariko bakagaruka bavuga yuko nubundi ubu buzima barimo batabukunze nk'uko abatwaganire babidutangarije cyashoboraga gukorwa mu gusubira mu rugo tukajya ku mashuri umaze imyaka ingahe hano tumazemo nk'amezi 5 none se ko nta bundi bufasha twe tubona nk'abana badafite icyerekezo keretse na mutuvuganiye bakadukura hangana mubona se ntango ariko bibagira uyu muri ibyo mwateki hari kuri toilet nese warya ibiryo bivuye mara muri toyi ntugira ingaruka ubuyobozi ntago bujya buza kubafata basi bishobora kuba bwabwira ati musubire ho mwaturutse nuko dufata bakadufunga bakongera bakaturekura nta bindi urabona hari ibigo leta yashyizeho bigomba kujya bifasha abana nkatwe tutagira icyerekezo twe turifuza ko bafata umwanzuro wenda bakatujyana nk'ahantu mu kigo tukiberamo iby'ubu buzima bw'umwanda kandi aba bana babayemo bikomeza bishimangirwa na bamwe mu baturage bakorera muri iri soko ndetse na bamwe mu batuye muri aka gasantere bakavuga ko ubuyobozi bwakagombye kuba bwagira icyo bukora kugira ngo aba bana bashobore kuba bakurwa muri uyu muhanda ikintu mwadufasha uko nabo kuba bahari nejuru n'uwenda y'imibereho mibi baba bafite mwabatwara mukabare mukareba icyo mwabafasha ngo natwe ubwacu iyo turimo gucuruza usanga turambitse nk'ikintu hasi bakagitwara muri ng'ubuyobozi mwareba icyo kibakwiriye ubundi iyo babafashe bakabajyana icyumweru kimwe turongera tukababona muri rusange rero tubona babafunga buri munsi kongera bakabagarura tuwarete y'isoko ubwo niko navuga niho bibera hano ku matuwarete abayo bababangamiye mu kubiba bakajya baza bakababinga ariko nabwo bajya mu marigori y'umuhanda bata ntawe urimo wibwiriza gutaha mbona njyewe ari leta ari ibyo ariyo yabishobora ariyo yabahaca hano aho rero twebwe nta kintu twabikora kuko bashobora no kukwibana bakurikira bagutwaye n'ibyo no kugukubita bakanagukubita abantu babangamye hano ku by'ubujura rwose byagenda uko ariko kose bakwifashisha ubuyobozi kugira ngo nibamara gukuraho aba bana gutya bakabashyira mu bundi buzima busanzwe kandi bwiza hari ibizoroha ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Kirehe ariwe Bruno Rangira amaze nawe adusubiza yuko ikibazo cy'aba bana bakizi ndetse batangiye no kuba bagikemura abana bageze kuri 10 b'inzererezi uyu munsi twakurikiranye turimo turabahuza n'ababyeyi babo n'abashaka gusubira mu ishuri hari nabo usanga banarengeje imyaka y'ubukure turimo tureba ibibazo byabo ariko ibyo icyo kibazo guhera muri cyumweru twarimo tugikurikirana ubu banavuye mu muhanda kugira ngo duhamagare n'ababyeyi babo bahuze turebe n'ibibazo bashobora kuba bafite so icyo kibazo turumva ko cyakemutse kandi gusa tuzakomeza tugikurikirana turebe niba abana iyo bavuye mu ngo ikibazo baba bahuye nacyo ariko hari nka babiri usanga bamaze kugarukamo inshuro zirenze imwe turebe niba mu rwego rwa famiye ngari kuko bamwe ugasanga ababyeyi bafite bari hafi cyangwa bafite ibindi bibazo mu miryango nabyo turimo dukurikirana kugeza ubu turumva ko icyo kibazo hari umuti twagifatiye mo nahaje ubungubu ntabwo bahari turimo turareba no mu buryo burambye uko tuzakomeza gukurikirana imiryango yabo abasubira mu ishuri basubire mu ishuri cyangwa abashakira ibindi biga kugira ngo nibura batongera gusubira mu muhanda Remi Ngabo Nziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe barabiba cyane niba hari umuntu ubikiye ingurube hariya hepfo gatoya asanga ingurube bayikuriyemo bamaze kuyogosha uruhande rumwe n'umushantari baramutemye inshuro zingahe zose inshuro eshatu aba ni abaturage bo mu isantere yo mu Kigwene iherereye mu mudugudu wa Kigese akagari ka Kigese mu murenge wa Rugarika
bavuga ko bakomeje kugenda babangamirwa n'insoresore zitwaza intwaro gakondo harimo imihoro amahiri ndetse n'ibindi babatega mu masaha y'ijoro bakabambura ibyabo ndetse bamwe na bamwe bakabakomeretsa nde cy'umutekano mba mbona ari fake kuko abaturage b'inahantu badataka nk'uyu mu agent baherutse kumwamba amafaranga miliyoni ebyiri n'igice bwa kabiri bamwambuye imwe n'igice ahangaha mukwiye kutuvugana akagaragara umutekano usesuye bafata imihoro bakayityaza bakayikuba hasi bagatema amabuye ku buryo n'umuturage uwo ari we wese atana hahinguka mu isantere ya Kigweno rwose ubaje batumireye nabi baraza bakatwiba katwamenyesha ubuyobozi bw'umutekano ntibabikurikirane ugasanga kandi turi bwatanga amafaranga y'umutekano ntabwo bajya babikurikirana baza kunyiba inshuro ebyiri bwa mbere abantu babereye botike baranyiba mbimenyesheje ubuyobozi ntibabikurikirana ikindi cya kabiri banyibye amakara ubwo mbashe gufata igisambo kiraducika ariko nabimenyesheje umushinzwe umutekano iyo abitwaje ibyuma imihoro nyine ubwo yabamuhuriye mu nzira baba ari udutsiko bahita bagutemagura ugasanga bibaye ikibazo bisambuka bizengereje abaturage muri make n'abanyerondo bakora ntiwamenya uburyo nyine bakora kuko urabona hano ni mu isantere iba hano mu isantere hakwiye kuba hari irondo kandi babikora nijoro nangaha mushiki wacu batuboye inzu bajya mu cyumba bariba jondi bamwibye umufuka w'amakara hariya urumva kandi babikora nijoro ko araza gutya waba ugenda mu nzira waba ufite nk'aho kakapu kawe ukumva abantu bagufashe bagufashe uko ufite twose bahita badutwara ngo badutwaye abenshi baba bakomeretse nk'ubu urugero hari abantu bibye ingurube z'abaturage umuntu aragenda akataburura inzoga y'umuturage ahantu yashyize hariya imyaka y'imyumbati ibyo igitoki ibyo nta muntu ukirya ntagashobora kugenda wese urabona umuntu yajya kwiba akagenda nta kintu nta bintu afite baba bifite none se umushantari baramutemye inshuro zingahe zose inshuro eshatu barabiba cyane nk'ubu hari umuntu ubikiye ingurube hariya hepfo gatoya basanga ingurube bayikuriyemo bamaze kuyogosha uruhande rumwe aba baturage bakomeza bifuza ko ngo hakazwa umutekano muri aka gace kuko bitagenze gutya ngo bazatabara hari abatangiye kuhasiga ubuzima bivuza yuko haza nyine ubuyobozi nyine mbese nyine patrouille nijoro irondo turarigishyura ariko turifuza ko bakongera abanyerondo cyangwa bakatuzanira n'abasirikare bazajya bazenguruka mu mihanda kuko ibisambo baradutega udufaranga tubonye bakatuzanira icyifuzo cyacu ni uko mwadukorera ubuvugizi hakaboneka umutekano usesuye okay twebwe niyo batuzanira ingabo wenda zimwe zikajya hano hakurya izindi zigasigaye naho ariko umutekano ukaba usesuye tukaba tugenda nta kintu twikanga Nkurunziza Jean de Dieu ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rugarika ku murongo wa telefone avugana n'umunyamakuru wa BTN TV yatubwiye ko iby'iki kibazo kuko gihari gusa hari ingamba bari gukomeza gufata nk'uko yabidutangarije rero twabanje gukora ni ukugira ngo twongere bari yabarari rondo birumvikana na byayo no kuzamura nyine umusanzu w'umuturage kwiyagororerwe neza biba ni abaki usanga ni abantu b'abasoresore bacumbitse mu mazu ari amazu mashya ye atanu nzura b'abapagasi baba bahacumbitse dushyiraho gahunda yo kubarura abantu kugira ngo tumenye ngo aha hatuye nde yaturutse he ibyangombwa bye biri he ni muntu ki nabyo bidufashe kuko niba bavuze ngo bashikuje ngo bavuga ngo ni agasore kashikuje nta wuzi izina ry'umuntu baturanye nta ugasanga nabyo ntabwo bikoze neza rero turashaka kubarura abaturage bose noneho buri munsi mu gishushanyo tuzi ngo abatuye naba abacumbitse naba abakozi baza gukora imirimo y'ubwubatsi naba buri wese akaba baruye ngo abaturage bose barazwi ntihagira n'ikibazo kiba tubamenya gushakira gusa bamwe mu baturage bavuga ko ibi ngibi bishobore kuba biterwa n'insoresore zirirwa muri iyi santere nta kintu ziri kuhamara izindi zinywa ibiyobyabwenge ibyo bahera basaba ko haza inzego z'umutekano zisumbuye kugira ngo umutekano wo muri aka gace ukomeze gukazwa Ngendi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga mu kagari ka Mburabuturu umurenge wa Mukararangiye ho mu karere ka Kayonza bamwe mu babyeyi bagaragaje ko babangamiwe n'ikibazo cy'abana bakomeje guta ishuri bakishora mu bikorwa by'urugomo birimo kunywa inzoga n'itabi aho ibi bibakururira no kwishora mu ngeso mbi zirimo ubujura bagahera ko basaba ubuyobozi ko bwabafasha aba bana bagasubira ku mashuri abana bose banze kwiga banga kwiga kandi kwanga kwiga bifite ingaruka mbi kuri ibibazo byose mubona mu mukuba abana bananiye ababyeyi
abana ntibakiba iwabo twe bajya mu ngange bakajya mu misozi bakarara amajoro bakaraza abantu bakababuza umutekano abantu mbese ukabona ko abantu bose babuze amahoro kubera aba bana n'ibibazo bakora banywa inzoga bagacika iwabo ni ntago bakiba iwabo baragenda bakaba mu gasozi barara ingange kuvuga ngo iki kibazo kiri mu gutera cyo kwanga ishuri ababyeyi abana tubashyira mu ishuri hanyuma ibi bintu rero aka gakipe bakora niko kabakura mu ishuri baba bari mu kigare hari abana babijyamo banywa amatabi banywa inzoga hanyuma rero turasaba leta ko yadufasha ikagira ikintu yadufasha kuri aba bana kugira ngo aba bana bahabwe umurongo aba nibura ko inzego za polisi na ribu bareba uburyo badufasha bakatugororera aba bana twifuza nk'abaturage bose umutekano dufite umutekano mukeya mu mirima mu matungo mbese icyo twifuza ni uko nibura nka polisi na ribu batugororera aba bana urabona n'abana bakwiye kuba bakagombye kuba bari mu ishuri ejo habo hazaza abana bameze gutya bameze gutya ubona ko ejo hazaza haba atari heza ariko kubagorora bashobora kuva muri ribu kuri polisi nibura bagiye ku murongo bakabasubira ku ishuri kwa ni inkunga twe dushaka yazajya ituruka niba ari hejuru mu murenge ariko bakaza bakadufasha niba harimo ayo matabi banywa aribyo biyobyabwenge habaho guhangana nabyo bigacika bikava mu nzira ari abo bana basa naho bataye amashuri aribo babariyo nanone bakagaruka ku murongo nanone kumenya byinshi kuri iki kibazo n'icyakorwa ngo aba bana bareke gukomeza kwishora muri izi ngeso mbi ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Mburabuturo Ngirinshuti Theodore yatangarije umunyamakuru wa BTN TV ko iki kibazo bakizi ngo gusa kenshi kikaba giterwa namwe mu babyeyi batita ku nshingano kuko bagiye kurushaho kwegera imiryango aba bana bakomokamo kugira ngo barebe ko bafatanya guhangana n'iki kibazo bavuga ibijyanye n'inzu za jini ziriya izo nzoga bakunze kwitanga mu byuma za jini za ariya marikeri ku buryo kubura umuco kw'abo bana bariya bana wanabonye nta niyo henshi ahanini bariya bana nta nibo bafite ikibazo naho ubundi abandi bana bo nta kibazo bafite rero ababyeyi b'abo bana ukabona nk'inama wabo gusa bafite nabo rwose afite ikibazo cy'imico mibi ugasanga wenda ariyo ntandaro ubona abana nabo babuze umuco bakishora mu bikorwa by'urugomo birimo gukoresha ibiyobyabwenge kikaba ari ikibazo gikomeje guhangayikisha amwe mu babyeyi batuye muri aka kagari ka Mburabuturo ngo dore ko abarangije kubigeramo bashuka n'abandi batarabyinjiramo bagasa nk'abakozi ikipe ari nako bagenda barushaho kwishora mu ngeso zirimo n'ubujura Frigence Mubasha Nkwaya, BTN TV, mu murenge wa Mukarangiye ho mu karere ka Kayonza.